Kumwana w'umwirabura kondeba ushaka ko nkuha asubwo n'iki naguha ni Kenya trap ku mugongo ni Kenya trap ku mutima ni Kenya trap ku mugongo Kenya trap ku mutima ni Kenya trap ku mugongo maniga bush bushido from Kenya trap gang go pow fajelo kugasima kugasima haduteraga gahinda navuye muhira ngeze inaha ngo ndiniga ikizere kigenda cyose kiyoyoka abanyizeraga bamfata nk'igihomora sinari nanze matera suko navutse ibuhet nafashe umwanzuro w'ubuzima bwambi kimeta niko kubibeta bamwe banyita umuheta n'uwo natse amazi akankatira utire kareka nifata umwanzuro bapfashe niko guhiga maisha bataki funguro intambwe nambura inkono hanze nanura nkakwepa imizuguzugu mugifate gitusa musoza rota rya byahaye ibyo karya kirere nari ndimo cyarabaye mukara twara kwamiye inakuka baraza nunzi yebe azaza vuba kwandasasa nateye imuhira ninjira gasima si bwari ubu wabona shatse ubuzima ikizinga kirira cyuzura isima kubona inganji nanjye nyakwara guharura inzira kugasima pow yes Bushido yes sir umeze ute alhamdulillah nshimi imana n'abari bo batwigishije cyane yes sir batari bamenya ko izabaho n'ubu ubuzima ubundi ni ishuri ubuzima ni ishuri n'ubu tuba tugihura n'abandi barimu twishimiye kubana na Mugaseke nanjye ndishimiye cyane kuba nageze mu Gaseke ikiganiro cyacu urabura hari ukuntu tugira ariko umuntu akabanza akatwibwira akagira amagambo ashobora guhindura ubuzima ubushari yitwa nde ubushari yahugiye muri make kabisa ubundi amazina ababyeyi banjye bamwitiyemo banyita Hagenimana Jean Paul bushari ni aka yanjye yo mu muziki ariko ni izina nakuye muri famiye kwa sogokuru sasa bushari yavutse 97 amatariki wenda ntago ari ngombwa ariko ni 97 mvukira hagati na hagati y'ibihugu bibiri navukiye abo mu rugo hari igihe numva ati wavukiye Gisenyi cyangwa wavukira muri Congo gusa navutse mu rugo bari guhunguka muri bya bihe bya so za 97 yamana Bushido pow yaratubwiye ngo amazina ye bwite ari buke Hagenimana Jean Paul Oji Bushari bifite ahantu muri na Hagenimana Jean Paul oya Bushari ni izina nakuye kwa sogokuru papa ubyara papa wanjye niko yitwaga ryari nka gasiri no kiweto kuko yabayeho mu gihe cy'indwanyi niko mbyita mu gihe cya kera cyane yamana Bushari se bya muzika byaje bite bya muzika njye n'ubundi nakuriye muri korali njye nakuze namenye ubwenge narimbaga bazi narimbaga bazi kuri ni baze ariko amajwi yose narayageragezaga waririmbiraga muri korari mu itorero bita ADPR ry'igikondo ni igikondo ubundi niho namenye ubwenge nari byari bihe nyiri hasi cyane muri ya myaka y'abandogo
Yeah. Kabisa. Izo mpamvu nago na ngari ngombwa yuko twazivuga. Gusa nyine ni ubuzima busanzwe. Eh bwa buri munsi. Barurambe gutwara bibiri. Oya oya oya. Oya ushaka no gusanga natarigeze ngiye ntwara bibiri. Yeah, kuko nago nago nari umudiakoni. Nanubwo nari umushumba ngiye. Cyangwa ari umukoresha w'ikoro. Baba rira. Baba lila cyane kabisa. Nago nari wabugabo washakaga ibya Kaizari je. Noneho rero. Amashuri yose ntawe. Nago nago ndababwira yeah. Maternelle nayize aho bita kwisano. Kwa dadi wize na maternelle. Yo mu bisperi bya 9. Nivira mu bisperi bya 9. Eh voka icyo voka icyo gerako twayitezaga. Eh ni bisperi bya 9 gusa. Eh kabisa. Bya nyuma na nyuma hejuru cyane hafi kwa Zakayo. Yamaye. Oji yeah. Amashuri na maternelle nayize ku kigo bita kwisano kiri Gikondo. Primaire nyiga hafi yaho abita imburabuturo. Secondaire nago nabashije kugira urabona bimwe ari ibizamini bya leta arukuno umuntu yatsindaga ba akaba yaturikije akabimwe bamwihereye aka interna akajya ibintu nk'ibyo. Sasa njyewe nakuriye muri generation yazanye na birango bya za 9. Za 9 nyanyazi niko twabyitaga. Nita nkomereza aho ngaho imburabuturo umwaka umwe baranyirukana nita njya ku kindi kigo aho bitaga Kimisange naho baranyirukana. Nita njya aho bita Apakope. Nje kuva kera niyumvaga nk'umuntu urenze nago nakubaganaga ahubwo nariyumvaga avuga ati bari abantu bari hariya nago ndabona nari kuri level yabo nago ngomba kuba ndi kumwe nabo. Sasa bigatuma nkora ibintu byanjye ku giti cyanjye n'abanyeshuri twigana bakamfata ukundi bakavuga turiya mu uriya mu gangster sinzi sasa kwiyumva nagiye birekera yinzarekera kwiyumva ruko akuka kanjye gashizemo kanongonotse. Ikintu nibaza icyo gihe wiyumvaga utari witwa Bushaka cyane nakoreshaga akazina ka nickname na n'utuzina two kuri muna barakuranye muri za gatoto Nagarigombwa ubu daza kubongorera bye bugubite abatierse daza kubongorera nibaza haruko kugyanga mu mostari hari usanga mbere ko yitwa Bushari yabanje kwirindira bibaho ikintu nyine cyatumaga wenda mbasha nko kwifilinga nk'umuntu urenze nuko nari hari itsinda mva muri korali hari agatsinda twese twikorera k'abahanzi tu abahanzi ba nyine nk'ibi bisanzwe gukora ku muziki nyine udafite ibintu uhuriye n'ibintu byariya mu makwaya sibyo. Nibwo rero nje nari chef w'abaji banjye yari gang batwitaga Black Devils amashitani yirabura. Noneho kuko narabandikiraga big time ariko nyine nahoraga nyine kuko nje nakuriye muri korali narinze uburyo wenda muziki wawukora uburyo waririmbamo uburyo
kurapa narabyumvaga nkavuga ati no kurapa umuntu yabikora gutyo yeah ibyo rero nibyo bintu byatumaga mvuga ati ndi tayari si nibyo gusa nakoraga na art cushanya eh nabyo ni ibintu natangiye ndo umwana cushanya ibintu bya art painting bisanzwe by'amarangi to yeah yeah ushari rero yaje kuwaje kwihuza gute na bagenzi bawe ubwo kwihuza nabo gufatanye kumenya banana sempre yeah ndetse na bitre naje guhura mute n'urugendo rurerure ndamya abantu benshi barabizi ni wundi kugira ngewe izina bushari diberi ri tayari umuntu abimfashijemo wa mbere no mu brother wanje dufitanye isano muri family uva za Gisenyi bamwita Evode Dizi E ya niwe wavuze ati peti ibintu ukora byashobora gukora ibintu byawe ukabikora neza abanzaniye yancarinze umutipe biganaga bamwitaga Pogatsa n'ubu ni umurapper uri dop ubarizwe mu nzu ya Green Fair Music itunganya imiziki yacu nibwo rero yanzaniye POG aramunzanira aramunyereka umunsi wa mbere wa kabiri turaganira mbere yuko amunzanira yari yaranyumvishije indirimbo bakora iwabo bari bafite studio ariho nibwo yakoranaga na Nganje Dr Nganje nibwo rero yamuje nawe icyo gihe nari naratangiye utuntu tw'uduhaso two kujya gutigita aba producer hari abaproducer babaga mu makaritsiye turi kodingira ku ma headphone twatumike tuba turi kuri headphone sinzi niba twibuka kuri laptop aho ngaho tukadownloadinga ama beats twayiba twabikora ute ariko tukayazana tukaba tuyifite niyo yaba ari iy'abandi tukayirikodingiramo ibintu nk'ibyo nyine byo kwihugura nabifataga nko kwihugura nibwo Pogatsa yaraje turahuza je wanjye arambwiye ati home dufite stu kandi mfite n'umuproducer uri top kandi noneho ntabwo ari njye mu artist akorera gusa afite n'abandi bahanze ese mvuga ati ni byiza cyane nibwo yangejeje iwabo Kabeza mvuye i Gikondo bamba ndakoze nyura na Dr Nganji umunsi wa mbere ahita nkorera indirimbo imwe nari narakoze narayirikodinze nabi kubera ikibazo cy'amajwi ansaba ko nayisubiramo yarayumvise arayikunda ni ku muji wanjye bita Jire wabaga i Gikondo muri Hood ni muri Karitseto nibi bya bintu byo kwiyongoza kabisa no kwa indirimbo se buriya ya mbere wakoze ni iyihe ubundi bahitaga ntamubyibuka bari ibyanjye ahantu byajya kuko haba hari na mize yabyo ibiwanje gusa ntabwo irajya ahagaragara ariko ndacyari kuyubaka muzahita na bya bintu muzahita ariko muzahita wenyine oya muzahita grife nakuntu aba people batazitsindira oya harimo n'ibintu byinshi by'aba sister Kadibi bakunda twatuntu ba sister Kadibi bakunda byinshi cyane birimo namubonye alhamdulillah afunze bwo ngwiki bukwasi ina lilay bawara nubwira sabanasi bawarira rudize yes sir ari byo narindi kukubwira uwo mutipe wanjye bamwitaga Jire niwe wankoreye indirimbo ya mbere arayikora zivuga nabi mbere yuko mbona na Nganji nabwo muca mu yandi mahaso yo kuzaza nshaka ukuntu mpiga mikoro nkajya mu mastudio y'i Nyamirambo urabona Nyamirambo niyo yari itwaye niyo yari iri kuri vora nkajya ntubiratwaye ariko si itwaye iki se aba ari ikibazo uriya ushobora gusanga itwaye ugasanga itwaye mbere yaratwaraga ibintu bifatika ugasanga ubu ibyitwara harimo ibintu nyine bidafatika bijya bibaho birashoboka nabyo byashoboka ariko ntabwo yareka kujya kuri vora igomba gutwara ibyitwara byose ariko nta kibazo none nshatse kuba kubungu barakaye gace gatwaye ka Kigali ntabwo navuga ngo agace njye mvuga ko ubu ngubu u Rwanda rwose ruratwaye ruratwaye kabisa kuko nk'aba hari abapeti uzagenda wumva batava mu mujyi wa Kigali
babikora neza. Rwanda rwose ruratwaye ahubwo kude chapeau ku banyarwanda bose, aba artiste bose, ubundi tubikore n'ubundi n'iby'igihugu cyacu twebwe turi abagenzi. Bushari mugitangira indirimbo ni Treble, ubundi iriya nyito yaje gute? Nagize amahirwe mvukira muri quartier. Ntabwo ariho navukiye, ahubwo namenyeye ubwenge muri quartier bita Gikondo. Ni nkaho ubundi njye na Inskari naho navukiye, urabona Sejem, abazi neza umuhanda w'igitaka, ahantu bita umuhanda ujya kwa Mukarujanga. Ni umusitari meri wacu, kari agahanda kabisa, hari hafi ku kagari. Namenyeye ubwenge, ikintu nakundiye wahoze nawo wahoze ari umujyi kandi uri big, kuva kera cyane wahoze ari umujyi urenze bya atari slang ku cyaro zari ziyari zicicikana, ibintu byose tubibona. Sasa ari umuhanzi iyo yandika indirimbo agerageza akora ibintu ubundi abona abamo mu buzima bwa buri munsi. Sasa iriya slang mpamya ko yavuye Gikondo, kuko nibwo buzima bwanjye nabagamo, kuko iriya song ndabyibuka hari aciye igihe gitoya nganji anyigishije ku bintu bya production. Yari yagiye school nsigara kuri piano nikorera utuntu panda dukrea avamo iriya beat ya Nitwebwe. Nganji araza arayumva ambwiye ati nta kibazo, ayikora neza finissage. Then nibwo nahise mfata gahunda yo kuyirecording. Mpamagara Slim Dre, mpamagara Trey Busy, baraza pa turakora ibintu biba neza. Ni Betray baramuzi ku cyaro, iryo zina bahita baryumva cyane, Landlord. Yamani, nyuma rero hari ukuntu mwatangiranye kuba banabiranga byanze gute Bushari wapinda murenze, urabona kumvikanisha ko mwari mutangiye gushwana. Na gushwana kwigeze kubaho nuko abanyarwanda sometime kubera umuvuduko w'iterambere turi kujya mu bintu biri guhindagurika isegonda kurindi, turi kujya muri flexes zitabaho, turanakabya sometime tukirengagiza ko ari ibintu tuba tugomba kubona nyirabyo ari we wabitwihere, sibyo? Tugashaka kwigira abajaji kubera akantu gato ubonye kandi utari kuri iyo level yo kuba umujaji. Ntago mpamya ko njyewe na Betray cyangwa na Betray na Kenya Trap habayeho gushwana cyangwa ngo habeho ngo gukatirana buri wese akomeze inzira ye, kuko n'ubu ubu tuvugana Betray ari muri Kenya Trap Music, aracyayikora. Nta hantu yayicikira n'injyana ye, niwe wayiremye, natwe turayirema, nta hantu yayicikira. Sasa rero habayeho nyine kuba Betray yahindura movement, twese twabarizwaga muri label imwe, Green Fairy Music, agira amahirwe ni nka step yateye, njye niko mbifata, abona indi label ubungubu ahagarariye, urumva iyo bita Racial Music. Iyo Racial Music mubwije ukuri n'ubu dufitanye ibintu byinshi, turakorana ni studio ni mu rugo mbere yuko muri make nta gushwana guhari kuko abakora muri Racial Music yaba Climax Visual abatunganya amashusho, hakazamo Diesel Last utunganya ama audio, twahoze dukorana big time mbere yuko ibyo ngibyo binaba abantu bavuga ngo twarashwanye. Niba nabyita itsinda cyangwa team y'abantu bakorera hamwe, abantu iyo barebera hanze ntabwo babazi ngo iyo team birajya hehe birakana hehe, ariko kuko ari nk'ari ikintu bamaze kumenyera ko hano iwacu group zihuje team runaka bayibarira igihe ikaba yatandukanye, babona rero namwe umwe asa nk'ugiye ku ruhande kugira ngo nuko bimeze, akongerera ngo ukuyeho urujijo. Kuko njye ukuntu nabifashe,
nabifashe nko kwaguka twe twaragutse sibyo ubu betray ari muri Kenya trap music yayihozemo ariko ubu afite n'indi nzu ahagarariye uyu muziki bita Russia music ruko kubyumva neza nkuko nyine yararebye avuga ati ibintu byacano tumaje kubikora bikava bikagera dukeneye kwaguka kuko nange ejo bundi uzajya kumva mu venazanye ndi studio abantu bazahita bavuga ngo ubushari ngo na Green Fairy Music ngo gutya nagariko babigomba nagariko byabimeze eh nagariko byabimeze nama groupe yo mu Rwanda muraherukana muravugana bihari turaherukana dufitanye projet ibintu ni bintu byinshi dufitanye big project ni ibintu byinshi kabisa sina betray gusa ni ninzu ya Russia music ni mu rugo rwanje ni mu rugo yeah ho mu cyumweru nka gatatu kane muravugana kane bitwe ari mu bantu tuvugana inshuro nyinshi mu ba artist wo mu Rwanda cyane kabisa turavugana hari igihe nko muri 2010 hari ukuntu icyo gihe bitwe nigeze kumutumira mu kiganiro hari ahandi nakoreraga ariko nkumva agaragaza umwuka yuko akurenze niyo wenda yaba gatana akurenze ariko habona ko harimo competition idasanzwe yerekana ko mutari mumenyeranye neza ako gatotsi kigeze kubaho by'umwihariko mupfira indirimbo ni twebwe kuko baje kuvuga ko yayiyitiriye no ntabwo nayiyitiriye indirimbo ni yanjye uwo wabibaza wese na bitwe yabikubwira kuko ni twebwe ni bonus track kuri album yanjye bita kugasima yeah abantu bagiye bumva neza banarebe banashishoze yeah nago navuga ngo nago mbifata nk'agatutsi sibyo na nubwo mbifata nkaho inka yacitse amabere yeah kuko bibaho cyane umwana avukira mu rugo rurimo imiryango papa na mama n'abavandimwe ariko hari igihe kigera akavuye mu rugo akajya muri ghetto igihe kikagera akava muri ghetto akajya muri chateau aribwo yakoze ubukwe yashatse umugore nawe yakoze agatangira gukora famille icyo gihe kikavaho agasaza agapfa nibwo ubuzima nuko nguko nama step yeah nta kibazo kigeze kiba hagati yanjye na Trey Busy Man Garandrod Boss Mukuru Garandrod Gonet ni Pitre Rago ari twe twabibwise nta nubwo ni nawe wabyise n'abakunzi b'umuziki wa Kenya Trap Music nako ari ucumbikishije aba nkuko Kenya Trap bose naho mucumbitse je nta kibazo nta kintu bitwaye ariko tufitaho tuba tutarara ku gasima levo zire ni levo man levo yeah ahita Radrod yes sir ari hose shout out my G shout out to my gang Crimax Visual Racial Music Kenya Trap Gang Green Fairy Music Maniga Slum bose kabisa yeah ni gang yacu yabaye hizahoraho kabisa muza na Kenya Trap yeah hakuntu mwibye injyana kuri kubahanzi nka Migos kubahanzi nka True Chain siho mwibye buriya abantu basubira inyuma bibuke neza twaje njye nakubeshye dutangira gukora injyana ya Kenya Trap Music sibyo nago hari two chains nari muzi ariko Migos ntago nari nakayimenya kuko nayo ya boostinze muri biriya bihe byacu tu ariko injyana hari haziho injyana bita Trap Music urabizi mu Rwanda ku isi hose habayeho old school isi yose irayikora nago avuga ngo wafashe injyana y'abandi uyizane nago ariko nje mbifata ngo gukora ikintu kiriho ikintu baravuga ngo akariho karavugwa siko bavuga ni gukora ikintu kiriho niba hagezwe inkweto ya Jordan cyangwa Off-White ngomba kuyambara sibyo ni inyambara
ntabwo nzaba nyibye ntabwo nzaba nyishishuye nake tujye twumva neza tunashishoze tugerageze gutekereza dufata umwanya mbere yo gukora ibintu byose tuvuga ati se ibi bintu bimeze gute cyangwa byabayeho kubera iyi mpamvu yo trap yibaho muri Amerika ikagumaho natwe nituzane injyana yacu bita Kenya trap music dore ko yaje ari iri mu Kinyarwanda ntago wamenye impamvu muri Amerika bahise trap wasanga ari uko iri mu Cyongereza urumva natwe rirutwe ntago twe kuza twita trap hari ukuntu mujya munaririmba mugafata n'uturimba twa kera mukaducamekamo nko mudukora sukuntu turimba twa kera nk'utuhe nka gute bakurabona bafata indirimbo ya kera harimo n'abandi bagenzi banyu bakora trap ugasanga afashe nk'indirimbo y'umuhanzi wo hambere w'umunyarwanda agakora trap arangira nko muri karasi agashyiramo kaga karasi ko muri ya ndirimbo ya kera ibyo bibaho babyita gusamporinga si ibyo sample no gufata boro ukayikoramo ikindi kintu ukayikoramo ikindi kintu nyine kirenze icyo ya indi yari iri cyo nubwo bitaba mega hits kimwe ariko nyine ukabibyazamo ni nko gufata nk'uko umurima urabona umurima hatariho umurima ntabwo wabasha guhinga habaho umurima kugira uhinge rega nta kintu nta kintu gishyashya kikibaho uzakora urukweto uruhe izina ariko urukweto rwabayeho uri kubyumva nta kintu gishyashya abaremyi baravuka umunsi ku munsi ariko nyine turacyagendera ku bintu twasanzeho ubu ni uburi kuduteganyiriza iki abanyarwanda kubategurira nibundi niza si bambolingo gusa Kinyatrap gengo ubu bahita babyumva za sibabolingo za bokolio nyinshi cyane za flexi flame boyfriend tax ninalelaye ni ibintu birenze noneho na za nyurushyamagwede zo mu moko atatu hose amoko atatu n'injyana za njyana zibyinitse ba sisita kadibi bakunda noneho ndi kuzikora muri sitire eshatu zitandukanye zinyoroshya amagwede eshatu zitandukanye harimo iyo bita wowowo ya gwede imwe nini koko nini bigwede hakazamo iyo bita ari wowowo bigwede nini koko hakazamo iyo bita nyonginya iraringaniye akazamo iyo bita wowowo wowowo niyo yabanje akazamo nyonginya akazamo indi bita bolinga naringe bagiwe babarira cyane mbere yuko wenda tujya twinjira inda dipu turimo gutegura mukizi hari ukuntu Kinyatrap mwabaye nk'abashaka kwigomeka ku bantu ba hipapu na rapu gute ko mubarenze mushaka kubereka ko ari injyana ikwiye gutekinga ova rapu ntabwo ibyo bintu ariko biba bimeze ahubwo tubibona nabi sibyo hip hop ni papa w'ibyo bintu byose ntibazagire n'umuntu kubeshya hip hop niyo ikubiyemo ibyo bintu byose niyo ibyara ibyo bintu byose ntabwo umuntu papa wazakubyara ngo uhite ushaka kumwica nuzajya no kumwica bizakugora ntabwo bishoboka ntabwo ibyo bintu bishoboka kabisa Kinyatrap yaje igira ngo isayidire hip hop nyarwanda ikomeze itere ijye hejuru ubu hip hop imeze neza ariyo ikubiyemo ibyo byose bya old school new school trap Kinyatrap trapish ibintu byinshi cyane ubu biri bimeze ubu mvuga ko hip hop mu Rwanda imeze neza cyane kuko yaragutse yazanye injyana nshyashya
yazanye ibintu bishyashya byinshi cyane movement yeah ushari rero sinzi niba wanditse ntari kimwe yashaka kubaza ngi bazo bacyabifite baza yana babarira yana nabana kubaza ushari akiza yarakunzwe yeah Nubara kuwa. Ushari, yakume ni nyuma kaina rumu nyama kuru. Kabisa. Kabisa. No neho, ushari, abanu kesi ya mbele, mba ushari ngu waramu funze ngewe. Yeah. Icho jeha, harina waje kufuga, haguna rika kufuga, riki cho jeha wafu zengo, mbraida mani ngu ya raku gamba ni ya rono. Sinzi, choa kufuga ho, Sinzi ni chowe ni icho navuga ku kuki kuri Riderman Riderman ngo yarakugamana rono byo bintu merutse kubivugaho kwa Yago Sinzi ngo babiheragaho babundi hari icho apfaga nawe nibyo nakubwiraga abanyarwanda nibyo nakubwiraga abanyarwanda iterambere turi mu iterambere ariko sometime riradusiga jadusiga kubera gushaka kujya mu bintu bitatureba sibyo na ubundi tegereza sibyo tegereza icyo papa wagwaye abari cyurya nujya kurya mu gasozi ni naho bazakoroga ugapfa nibyo nawo bitaniye n'uburozi Urumva baba bari kuroga abantu mu mutwe Riderman kuvuga katari byo Riderman urabona Riderman no mu papa sibyo tuve no kumfasha yaramfashije inshuro nyinshi n'ubu aracyamfasha kandi nanone mbere yuko mba umustar yaramfashije nange ndiyo numvise ubona ku ma stage tuve mbere yuko ngiye nitwa Bushari Riderman yaramfashije man Riderman yaradutinyuye umuraperi wese mu Rwanda yaradutinyuye umuhanzi wese wabayeho uhitabye imana ukiriho wese yaradutinyuye gukise kuki tudahereza tutabahereza icyubahiro cy'ibintu byabo bakoze ahubwo ugashaka kugereranya abantu ishu n'indege kugereranya ishu n'indege Riderman uramuzana mu bintu byanjye mu buzima bwanjye gute Riderman mbere yuko nje menyekana yari umupapa afite umwana ubu afite umwana ari mukuru sibyo afite umugore icyuma cyiza byatari cyakomotse ku ndege sibyo Bruski sister KDB munyumve neza sibyo Riderman umwanya afite wo kwita kuri famiye ye cyangwa ku bintu bye ntabwo yabona umwanya wo guhamagara polisi nta nubwo mpamya ko afite hari na nimero ya polisi afite muri telefone ye ku buryo yayihamagara sinibaza uburyo yangambaniyemo Riderman ibyo nari ndimo ntabwo twari turi kumwe sibyo Riderman twaherukanaga muri show muri mu ga press conference ko gusinya contract yabo ibintu bya MTN urumva Riderman na turi ko ibintu byo kwigira abajaji Riderman je namumenye kera sibyo narawe umustar bro mbakunda byatari n'ubunda bakunda n'ahantu bagenda cyabakunda sibyo kuko ba baranyespiraga byatari nkazaza nigira muri concert zabo nkabana nkagigira mpaka nkagera mu imbere sibyo imbere yandi imbere kukavumbi kabisa hamwe kugira uyu musani abantu baba gusunika byatari bagukandagira uburu umuhinzi ugashaka kugira umujaji w'umuziki kubera umuziki Riderman agwaye cyangwa nge nkuhaye ugashaka kugira umujaji ukavuga ye ngo biriya bintu kubera bibaye ngo ushatse kuba ko isuka ntahe urana gitari ahantu bihurira weho icara ujye mu murima kuko nujya kwigira umujaji w'umuziki uzibagirwa no guhinga inzara izakwica uzarya iki se ni ikibazo gikomeye cyane ishu n'indege na nyuma rero haje kuba indi kesi iyihe kesi se icyo gihe baravuga Bushari bongeye baramufata ibiki ibintu nk'ibi ariko gicyo nshaka kubesingaho basically ubona wende izo kesi zagiye zivugwa n'ukuntu Bushari wenda zamurangirije reputation na sinzi ukuntu navuga byinshi mpora nshima imana niwe manager wa mbere wanjye mu bintu byose sibyo nje Bushari wako
sure ibintu wenda tuje tuve kuri ku bintu byubu duhere muri haso haso yanje umuntu wakoraga haso ni njewe ni njewe wazanye haso yanje yanje abushari what do you mean haso ni njewe wazanye agatigito kurya tabati yanje abushari kuvuga ati mfite icyo nshaka n'umuntu ndacyafite icyo nshaka icyo nishakaga ntago ndakigeraho niyo mpamvu banaje tukavugana nkarara muri studio nkarara mu ma video nta kintu bimbwiye ibyo abantu babona bambonamo cyangwa banyekamo sibyo ariko nje icyo nshaka n'icyo kizi na nyagasani wanjye kiguma kumereza umwuka w'abazima kavuga ati wewe ugenda genda ubikuru kubishaka genda busha umwendo ugera wenda urabona nka ziriya kesi zo zabayeho umuntu ntiyavuga ko kucyamamara ari bibi ntago ntago cyamamara ziriya kesi zitari kukubaho oya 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 none se reka nkubwire sibyo yaba icyamamare ni umuntu sibyo icyamamare ni umuntu ava amaraso arakomereka ibisebe numva nta kintu cyaba ku muntu utari icyamamare gukinanirwe kuba ku cyamamare uri kubyumva ahubwo bibaho mu buryo butandukanye uri kubyumva njyewe mpamya ko ndi umuntu ndi ku isi ibintu byambayeho nyine byagombaga kumbaho njye byagombaga kumbaho bishobora kutari kumbaho muri buriya buryo ba buryo wenda babitangajemo impamvu yatumye bimbaho sibyo bikaba mu bundi buryo sibyo birashoboka byose birashoboka kabisa nta kintu kidashoboka ku isi nawe uri ku isi sister kadibi ugomba guhora uri tayari ikintu cyose cyakubaho nta kintu kitakubaho mu gihe uzaba utakiri ku isi uzashimira imana uzaba uri wose uvuga ati bya bibazo byo ku isi cyangwa bya bisubizo cyangwa za enjoy zo ku isi ndazirangije akungende cyariho prodigy yanjye gusa tugana ku musozo reka duhe na dufungure n'imirongo ya telefone y'abantu bashobora kukugisha ababushayi bo uramenye uko uri bujere izo telefone urafunguye hello yes wiwe neza ni sawa sawa meze neza wamwumvishe bushari sir bushido yitwa ayura yes sir iri kuri album yo kugasima mimi siji azuko niriwe ngira ngo neza biribwa n'inzige ayura ayura yes sir angaho ni mu mbere urakoze cyane rero n'abandi bashobora guhamagara bakavugana na Bushido hello city city radio allo yes turakumva twabukirije cyane yego ari kukumva twakwikirije Pow, man. Amukunda kurusha mama we. Uyu wazahansiga. Azankura mu rubavu. Daho nibereye. Ina lilai. Yes, sir. Ayure yabaye ayure urakoze cyane reka twakire n'undi hello city hello yes
Wiriwe neza nakumvise isi wamenye ni Kevin Yes, sir. Sister Cardi B. Nilo mwelo mwe kmonte kmonte lambus tu gendele bas. Pow! Pow! Yo! Yeko. Na wahara li kukumba rgozi. Na kukumba rgozi. Shabana bari benshi. Frank. Bigenze te kuhindwijwe. Numvise sister Kadipi. Bari umugeze mu igorogota. Ndalela. Ajejeje kumare mu yindu. Bari igorogota. Hello. Yes sir. Hello. Kwata kumare. Hello City. Kurasa. Yo. Nage. D'accord. Patinage. Amon biche. Betty. Chatu meze neza Betty. Yo mbumbe kwa ngana ikambe ndagira hari ko ibare ka gora. Oya kure ya masu ya telefone bintu cyara. Eh wa mukani. Karame. Mana wowe ndanya kuma tugatoka. Waza nsoka nyisha. Ushaka kuzasoka. Kondi tayari. Beti rwose ndi tayari nge umuntu. Wena neho. Ushari kwa mwumbi se. Habibi, kuko turimo kugana no kumusoza masaha tutwaye nawe urabibona Beti. Karame. Makuru ni meza. Oya, abarokore ndaje, mama ni ukuri ku Imana. Ina lilai. Mama abarokore. Oya na kibazo cyabaye nuko nari ndi gukura hagati ubuzima bwahindutse nagiye ahandi hantu bya n'ubuzima oya narakomeje ndakura n'ubundi kuko nago nabavuyemo kubera ko nka mama wanjye arimo urumva nanjye ndi gumamo yago nakuzisha mama oya nago ndari na iki abantu ahantu navuye ni muri korali nago barokore se nabavamo gabacikira yeko rubudi ari abantu ya korali yo muri korali ndibuze kubaza uwahoze ari dirija korali yabo ngo nta gafaranga yari ifite ntibajyaga studio arabaza dirija sawa urakoze reka twakire n'abandi nka babiri urakoze cyane Betty
Hello, City. City Radio. Ni tuye bwe. Ye. Busha, ngoni mwe bwe. Ni tuye. Ni tuye, ni tuye. Nagukunda cyane no imuhangaho cyakora nakubeshye mahiruka muri Minefsa sikumbuke ariko ndakunda cyane mukabacuzi yewa numeruka ni kuri stade epo Zaza munyeri hene Ayi kore mi mishito Mishito mnyishi chane kurji nyungu kazi Yee burgosi rakuzi ndize rakuna wari kukumba rwose Ubwo ari we? Asante sana. Sawa, iyo ni na telefone ya nyuma rero buriya, ahubwo turimo gusoza ikibazo kimwe kuri wowe. Kuki abaraperi aba hip hop bavugaho ibyobyobwenge. Sinzi impamvu babishyira ku baraperi. Sinzi impamvu babishyira ku baraperi. Abaraperi ntabwo bacuruza ibiyobyabwenge. Baraperi ntabwo banywa ibiyobyabwenge. Buri wese ubundi abafite ukuntu yiyumva n'ibintu bye akora biba bimufasha guhora ari muri mudu yiwe. Sibyo. Ahubwo sinzi impamvu abashefu b'ibyo bintu bahora ari abaraperi imbere bahora bazanye imbere abaraperi kujyanwa iwawa nta muntu utajyanwa iwawa nta n'umuntu utajyanwa muri gereza sibyo kuko niga none se ni nko kwa shitani hariya hepfo muri za sanduku niko biba bimeze kabisa rero njye ntabwo mbifata ko nako ukuntu mbifata izina rya hip hop baba ari kuryangiza byatari kabisa byatari kuko ntago nibaza ko abaraperi bose nujya kundihe nk'urugero ni nko kuvuga ngo abashoferi ngo bakunda ngo bakunda iki bakunda abakobwa bakunda kurara mu maroji uri kubyumva ntago abari bose ngo umushoferi ngo ari si nk'ibyo hafi aho ngaho kwa iflex urumva rero niyo mpamvu ntago biba ubundi tugomba kubihagarika tukemera ko niba ibiyobyabwenge bihari biri mu rubyiruko rwose niba biri mu rubyiruko rwose tuhige intambara uburyo twarwana intambara yo kubihagarika apana kuvuga ngo birahanga kuko nivuga ngo biraha uzajya guhagarika bya bindi ibindi abandi none ubu bapfuye birashoboka cyane ibintu nimba bihari birahari niba bihari mu rubyiruko cyangwa mu gihugu birahari twiga ukuntu twabirwanya muri rusange apana kuvuga ngo biri ngo kwa ba runaka abaraperi se abaraperi ntago nta muraperi ucuruza ibiyobyabwenge nta n'umuraperi umwe ibiyobyabwenge ahubwo babyumva nabi kubera drip zacu ariko buriya nasanze uri kubera drip zacu ukuntu tuba dusa freedom tuba abaraperi ubundi ni umuntu uhora muri freedom ahora yumva ameze neza nta kibazo mu myambarire wabibona yaba mu migendere aba yiyumva avuga ati njyewe ejo nzabaho n'ejo bundi mbeho sasa rero njye ntambona ko nyine flexi zacu drip zacu izo zituma bavuga ati abaraperi ariko bararengana pe gushidone kare tugushimire n'amasaha yes sir tugushimire cyane bra na mutaha kuza kono tani tugukenera tuzakubona ni mumbele na hantu muzamburira yes sir
nyatrape uzabuza na none sister kadi OG.